abafana ba Rayon Sports kabisa ndashije kubifuriza ibihe byiza cyane aho umereye hose, nimba uri hanze, nimba uri mu Rwanda, nimba uri mu kazi, ituza rwose ubane natwe kabisa. Ngiye kubabwira amakuru ari muri Rayon Sports atandukanye. Ndababwira ese nirihe banga rigiye gutuma Rayon Sports itwara igikombe. Ni bimwe mu byo ubuyobozi bwaganiyeho prime ku mukino wa polisi yazamutse. Ngiye kubabwira umukinnyi kabisa ushobora kwinjira muri Rayon Sports umeze neza cyane, umaze gutsinda ibitego bigera ku 8 kabisa. Ngira ngo ni umukinnyi unganya ibitego na Fani nganye. Uwo nawe ndababwira detail ko zihagaze. Ndabwira abakinnyi barimo Joachim Oja, ndabwira abakinnyi barimo Osombe Willy Onana. Nabwiye ko ibiganiro birimbanyije, ndaza kubaha confirmation ku situation zihagaze. Mfite operation ndabamara kabisa, operation y'umusore Nsayimana Aimable. Se bihagaze bite muri Rayon Sports? Kuko umusore Nsayimana Aimable hashize igihe kingana n'imisi igera kuri 4 isaga 3 kabisa adakora imyitozo. Ese yabaye iki? Se byagenze bite? Nsayimana Aimable muri Rayon Sports ntago bimeze neza cyane. Birashoboka ko yatandukana ni equipe yo operation bayita operation ndabamara kabisa. Nayo ndayifite, mfite amakuru muri equipe y'igihugu kafu ndababwiza ukuri yasohoye confirmation kabisa y'amakipe azakina CHAN 2026. Ese bimeze bite? Se u Rwanda kafu yavuze iki? Ese bimeze bite? Icyo sabwa wowe ni ukureba video ukayirangiza. Harimo amakuru menshi cyane nkuko mbabwiye Afrika cyangwa se ibihugu 19 ariko ubu ngubu 17 kafu yari yasohoye urutonde rw'ibihugu bizakina CHAN 2026 muri uyu mwaka dutangiye. Ariko abafana ba Rayon Sports niki kabisa, mbifurije kugira intangiye z'umwaka nziza cyane aho uri hose. Itangirana ingamba cyangwa bisa tariki 2 z'ukwezi kwa mbere kabisa. Rayon Sports itariki ndagira mbabwire ngo abakinnyi ndajya mu isoko ryo kwinjiza abakinnyi, igura n'igurishwa ryo mu Rwanda rizafungura ku munsi w'ejo, rizafungura kuri tariki 3 z'ukwezi kwa gatanu. Ndajya nari nibeshye gato, tariki 3 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka. Ejo ko rwose ku munsi w'ejo isoko rirafunguka. Ubwo ndajya babwire ngo mugiye gutangira kubona abakinnyi binjira muri Rayon Sports. Ese umusore nibagiye tu umusore uriya musore nimero 6 Rayon Sports igiye kuba yazana. Ese bazamugura amafaranga ngahe? Ese bihagaze bite? Amafaranga nayo ndayafite. Ese azaza ryari? Bimeze bite? Ese umusore Jean Bareke kugira ngo aze muri Rayon Sports bimeze bite? Reka nje gutinda mbatangirire nk'ibisanzwe abantu tumenyeranye, tumenyeranye. Murabizi ko ari ukura video ukayirangiza, washaka ugasharinga na comment ziba zemewe, ukavuga iki ushaka, icyo ubibona, uko ubibona, uko ubivugaho, ukagira n'icyo ushobora gusaba, ukagira rwose icyo ubivugaho, byose byemewe. Wakumva wenda atari ibintu wakumva bitakunyuze, wenda ukaba watanga igitekerezo cyawe, nabyo rwose biba ari byiza cyane. Ukavuga uko wabonye ibintu, wavuga ko wenda amakuru agwaye atariyo cyangwa se atiyo, nabyo ukabimenyesha. Namenya ngo wenda nanjye nimba ari byo cyatari byo, nanjye nkababwira uko wenda uko bimeze, nkaba naba confirmation bimeze bike. Ahanga twavuga ati wallahi brother ukoze akantu kize cyane, waduhaye amakuru mane. Reka nongeye nakira abantu batarakanda subscribe kuri channel rwose, namwe muhawe ikaze. Ubwo nawe reba igikwiye utangira umwaka neza cyane, kanda subscribe ubundi twigendere neza cyane. Nabyutinda ntabwo nyinda cyane, reka nkomeze twige neza cyane, twinjire muri murera yanyu. Ndahera he nawe Rayon Sports. Rayon Sports rwose nzajya ndabwira ngo ni igikundiro cy'abariyo isaro y'Inyanza na murera yacu n'andi mazina atandukanye, ishyano ryose Rayon Sports. Reka twikomereze. Mwasoje ukanda subscribe mwese no turayikanda, arebe video ayirangize araza kumenya ngo bimeze bite.
Reka mere muri equipe y'igihugu mbabwire ngo bimeze bite muri equipe y'igihugu tuve mu twikomereza muri Rayon Sport kabisa. Muri equipe y'igihugu nuko kabisa mu bihugu bine biri gushakishwamo ama equipe abiri harimo Cote d'Ivoire, Cameroon ndetse no la Sudan y'Amajyepfo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Amakuru hari nuko gose confirmation ya CAF nuko ejo yamenye ibihugu bigera kuri 17 hanze, bivuze ko ubwo harabura ibindi bihugu bibiri kugira ngo ibihugu 19 ubundi kipe y'igihugu turebe ngo ese iraboneka mu ibyo bihugu bibiri. Harimo haravuga ko gose ashobora gufatwa barimo barafata imyanzuro muri CAF barebe ko bafata bagiye kuko reka manzi babyine ngo mu bigendanye n'amanota u Rwanda nirwo rufite amanota meza muri ibihugu bine byose automatic, ariko ari kureba ngo muri aka karere ka Sekafa sori gato ese haravamo ibihugu byose bikine cyane cyangwa se kuko nanone muri CAF byabacanze byacanze. Nagira ngubwire ngo barashaka gufata equipe imwe yo muri bya bihugu yo muri Afrika y'Amajyaruguru harimo igihugu cya Cameroon, Cote d'Ivoire, barashaka kuko Sudan yo sinzi ko byakunda kuko yakuwemo n'u Rwanda, kandi u Rwanda nigo ruri imbere, kandi Sudan nayo yari guserukira akarere ka Sekafa. Urumva ko harimo aratekerezwa ko muri biriya bihugu bibiri Cote d'Ivoire bashobora bazareba igihugu cyitwaye neza bagahita bafata n'igihugu cy'u Rwanda bagahita bagira gute bagahita babiha etike ya CHAN, kuko u Rwanda nyine nayo babwiye ko hari rufite amanota meza muri bihugu byose bigera kuri bine, ahubwo haribazwa ngo ibihugu bigera muri bitanu hafi aho ngaho byose byo mu karere ka Sekafa byose bijya muri CHAN cyangwa, ariko n'ubundi sinzi. Ariko yandi mahirwe nuko u Rwanda equipe y'igihugu ya Kenya stade yabo na nubu nagiremezwa na CAF kabisa, na nubu gose niremezwa na CAF, kandi harabura imisi iri muri 30. Ndajya mbibwire ngo na nubu gose nibirakunda. Ariko equipe y'igihugu reka tuyiveho twigire muri Murera kabisa. Ndahera muri Murera muri iyi operation. Reka manze mere kuri Onana na Ojera kabisa. Reka manze makobite Onana na Ojera mbabwire ngo ese byari meze bite. Ndajya mbabwire ngo manze mukandi subscribe ubundi twinjije muri Murera. Abantu mwese mutakanda subscribe mbaye ikaze mukandi subscribe ubundi twigire muri Murera yanyu, isaro ry'Inyanza, igikundiro cy'abareyo n'andi mazina mesha atandukanye. Nizeye ko mwabisoje kabisa. Reka nigendere kanguruke mukubite comment nyinshi cyane ndazishaka, mumbwire ibyo mubitekereza, mumbwire uko mubyumva, mumbwire uko mubibona. Equipe ya Rayon Sport igitangira ibintu byo kujya muri transfer ageze ku bakinnyi batandukanye. Ubundi habaye inama bakusanya muri iyi minsi ishize, bakusanyije amafaranga y'abafana, abayobozi, abaterankunga barakusanya kugira ngo bagura abakinnyi. Rayon Sport ubundi baravuga bati aya mafaranga niyo tugiye kugira gushakamo abakinnyi mu kwezi kwa mbere kugira ngo tukomeze kwitwara neza, kugira ngo tube dufite amahirwe menshi ku gikombe cya shampiyona. Mbere na mbere bahereye ku musore Enoch Sankey kabisa, uyu musore w'umunyazambia bamugiraho baramuganiza ibiganiro, baganira na equipe arimo Rayon Sport bayica miliyoni isaga 50. Rayon Sport aravuga ati reka nibikunda. Baravuga bati tubigenje gute, bahita begera umusore Joachim Ojera naye baramuganiza, ariko nibyakomera nyine nibabijyamo cyane. Ariko sinzi uko byagenze, ariko nabi baramuganije. Ntago tubabeshya ba Blade, ntago tubabeshya kuko nyine izi ni inkuru ziba zarabayeho, ntago ari ibintu turota. Ibi ni ibintu biba byarabaye, ariko muri transfer haba harimo uburyo nka butatu bushobora gutuma nyine umukinnyi ataza, cyangwa se bigatuma umukinnyi ashobora kuza. Amafaranga, kumvikana amafaranga kuva muri equipe, ese bimeze bite kugira ngo nyine asohoke muri equipe, bimeze bite, ese equipe yashura amafaranga ngahe ku isoko kugira ngo abakinnyi babe babasha kuva mu equipe barimo kugira ngo binjire muri iyo equipe iri kumushaka. Mbese muri transfer harimo ibintu byinshi cyane bishobora gutuma umukinnyi ataza muri equipe nk'uko wenda abantu babitangaje. Joachim Ojera nawe baramuganije, nibabijyamo cyane, nibabigira
ntibabijyamo cyane, basa nkaho bagabanyije imbaraga kuri Wakemojera, bahita bajya muri Senegal bajya gusaka umusore Wandela Suleiman, umusore irindi zina ndakibagiwe. Umusore yageze bamugezeho, ni umusore w'umwataka. Ekipe ya Rayon Sports ayibwira ngo uyu mukinnyi turi mu marushanwa ya CAF ya Champions League, ati mugomba kuzana miliyoni 100. Rayon Sports aravuga ati reka nibikunda. Rayon Sports igera kuri Onana, nayo babwiye kuri Onana, ageze kuri Onana, bamwe mu ba agent bageze kuri Onana nayo babwiye po, hari abambwiye ngo baratubeshye ariko reka mabwiza ukuri. Yabwiye muri transfer ibiganiro biba bihari tu, buriya kiragiye nayo babwiye hari ibiganiro, nari mbizi neza ko hari ibiganiro tu, nari mbizi, ntago ari ibintu naje ngo mpfe kubabeshya, ntago ari ibintu narose mu mutwanya mvuge ngo nje kubeshya abafana ba Rayon Sports, no ntago nababeshye, ariko ikintu cyaje gukoma mu nkokora kugira ngo Onana, ariko n'ubu sinzi, ntago ndabimenya neza. Onana ekipa arimo ya Al Tripoli hariya muri Libya, afite amasezerano y'umwaka hari nimba ariko numvishe muri ya kipe, ariko nyine amafaranga kugira ngo asohoke muri ya kipe Rayon Sports barayihenze kugira ya kipe ya ya ekipe Manza akinamo umusore w'umunyarwanda nyine. Rayon Sports kabisa yumvisha amafaranga ari hejuru, nabwo basa nk'abagenda gake, bahita bagenda gake cyane. Rayon Sports ntago ifite amafaranga menshi y'umurengera tu, ifite amafaranga atari menshi kuko Rayon Sports ntago ifite crise y'abakinnyi cyane, ifite nimero 9, ifite kandi Rayon Sports yitwaraga neza, aho yumvaga aho yageraga hose abakinnyi bahenze yahitaga igira gute, yahitaga irekuza, igahita ibivamo. Icyaje gukurikiraho ni iki, baricaye rwose bakora inama, baravuga bati tubigenze dute, baravuga bati ukuntu situation zihagaze, avuga bati Rayon Sports igihe cyose yagerageje kugura abakinnyi b'Abanyarwanda bakina mu gihugu cy'u Rwanda muri phase yo cyangwa se mu mpeshyi, rimwe na rimwe bijya bidukundira. Avuga bati ubwo icyakurikiyeho kabisa, nyuma yuko babonye ko muri abakinnyi bo mu ekipe yo muri Afurika batandukanye banyuze hirya no hino bakareba, ariko Onana n'ubu kabisa ibiganiro biracyahari, nzagenda babwira mbakonfira kuko iyi nkuru nge amakuru ngenda nyabona mbanyafite, rimwe na rimwe mbanyabona. Ubwo bakora inama aravuga bati reka tujye muri shampiyona y'u Rwanda, turebe bamwe mu bakinnyi ba top scorers bameze neza, bari bo dushobora kuzana muri iyi tour, bazi batange competition ku bandi bakinnyi, baze rwose turebe uko bimeze. Baravuga bati reka tugire ku bakinnyi batandukanye. Rayon Sports baramanje bagira ku musore wa Muhazi nimero 6 nk'uko Robertinho yaramwifuje, ni Robertinho wamure kumandinze, niwe wamwifuje umusore. Baramanza baraganira, uyu musore baraganiye na Muhazi mumvikana miliyoni 20, miliyoni 25 kugira ngo abagenti babone ayabo, umukinnyi abone aye, ndetse na Muhazi ikugire ayo ikuraho. Urumva nyine no kugira ubwo Rayon Sports kabisa ibiganiro biracyarimo, baracyaganira, ariko Muhazi niyo mafaranga yashakaga kuri uyu mukinnyi. Rayon Sports ngira ngo, ariko amanzi babwire ngo hari indi nkuru y'umusore Jean Bareke uriya musore w'umukongomani wakinaga muri Yanga, nawe Rayon Sports nyine yashakaga kumutira muri ekipe ya Pepe Mazembe kugira ngo yabasha kuza gukina hano mu Rwanda, ariko Rayon Sports bayibwiye ngo twebwe nk'Amazembe uyu mukinnyi twebwe nitumushaka ntago tuzamukoresha, mwebwe reka turabwiye ngo nimba mushaka umukinnyi mumufate, mugire gute, mumuganize, mwumvikane ibishara, ibyo ni ibyanya makuru y'imibiki byose nibikunda ubwo azaza. Ariko amakuru nafashe nuko uyu musore
yababwiye ko muri Yanga yahembwaga amafaranga miliyoni zaga ni muri enye eshanu gutyo, kandi kugira ngo aze muri iyo siporo ntago yajya hasi ya miliyoni 4,500. Birumvikana tu ntago yajya hasi ya miliyoni 4,500 siporo. Ubwo rero baravuga bati sinzi, ariko turacyakomeje kureba. Rayon Sport biravuga ko igihe ya Rayon Sport ari n'undi mu winga ushaka kuzava hanze we. Rayon Sport izagura abakinnyi Rwanda, ariko Rayon Sport kugendanye no mu winga we ashobora kuzava hanze w'isasu ugenda unyerera, nawe ndacyamureba. Nari nabwiye ko bari bafite gahunda yo kureba muri hagati ya Ojira na Onana, muri abo babinga babiri umwe akaba yaza, ariko nyine bajyaga bumva nyine ibiganiro bitari kugenda bicamo bakagenda bashakisha hirya no hino, ariko na n'ubu sindamenya neza, sinajya kubabeshya. Ariko ndashaka ko umukinnyi wa Rayon Sport uraza kuza, bari mu biganiro, ndaza kumabwira nyuma. Kamanze nsoza inkuru zisanzwe. Rayon Sport ku bigendanye no gutwara igikombe cya Champions, nko nabibabwiye, Rayon Sport bafite gahunda plan yuko iyi fazari irangira bafite imikino ibiri iri imbere ikomeye cyane, ishobora kuba imikino ikomeye. Polisi ndetse na ekipe ya Mukura, na ekipe zikunda kugura Rayon Sport mu buryo bwose bushoboka. Rayon Sport abayobozi bazamuye prime, prime iri hejuru cyane. None babiganira baravuga bati kugira ngo utware igikombe, iyi mikino ibiri dukeneyemo amanota make yabyibuza 4, amanota make 4. Urumva, dushaka amanota 2, dushaka inota rimwe muri iyi mikino ibiri, dushaka amanota 6. Byaba bibi cyane, byabaye bibi akaba 4, kugira ngo noneho dukonfirme ko nta ekipe n'imwe ishobora kudukanga muri shampiyona. Tumenye ngo ese urwego rwacu ku ma ekipe, ese urwego rwacu bihagaze bite, kugira ngo nyine tubone ko nyine turi ekipe ikomeye, club nyine avuga bati ubundi bimeze bite. Bashaka kujya ekipe ya Mukura, na ekipe zikunda kugura Rayon Sport. Polisi noneho shamana birakomeye, ariko prime iri ku rwego hejuru pe. Prime bayizamuye abayobozi kugira ngo abakinnyi bagire motivation, kugira ngo abakinnyi bakine bari bameze neza cyane, nyine na stress, nta kibazo cy'amafaranga, na prime iri ku rwego hejuru. Ariko kugira ngo batware igikombe, Rayon Sport abayobozi bavuze ko umutoza Bitinyo kuri iyi mikino ibiri atagomba gukora ikosa na rimwe. Amanota ngahe niyo bashaka amanota 6, bashaka amanota 6, yaba makeya rwose, yaba make akaba 4 byibuze, kugira ngo APR yose babara ko mu mikino 3 ishigaje. Umva ubu ngubu bari bayirusha amanota 7. APR yose itsinze imikino yose isigaje azigaramo amanota 4, azigaramo amanota 4. Babara ko APR yose ishobora gutsinda imikino 2 ikanganya umwe, byibuze Rayon Sport nayo ikagomeza gusigamo gap byibuze amanota 5 cyangwa 6 gutyo. Abwira umutoza Bitinyo ko atagomba gukora ikosa na rimwe. Rayon Sport ubwo gahunda afite no kurangiza iyi igice kibanza cya shampiyona, byibuze bafite cyuko bashaka gutsinda ekipe yose ikina muri shampiyona y'u Rwanda. Mbese bakonfirme bumve ko igikombe, mbese ekipe yose ikina muri shampiyona y'u Rwanda ishobora kujya umuba w'ibitego. Kwa Kigali barabikoze, bayikura mu nzira. Ubwo iki nacyo gipimo gikomeye cyane. Ekipe ya Polisi, Mukura, ekipe zikurikiranye brother, urumva ko cyo ni igipimo. Twagiye kuri operation y'umusore Nsabimana Aimable, twagiye kuri operation y'umusore Nsabimana Aimable. Ndajya babwire ngo ni musore igihe hariho ubuyobozi bwa Jean Fidel, ku bwa Jean Fidel ndetse na Namenye Patrick, umusore yasinye imyaka 2 kuri miliyoni zingahe, miliyoni zigera kuri 13. Yasinye imiri kuri miliyoni zigera kuri 13. Umushahara ngira ngo ni hagati ya 900 na
Also ni miliyoni 13 ndetse n'ibihumbi 900 by'umushahara by'amafaranga y'u Rwanda. Reka nihutishe inkuru mbabwire ngo umusore Nsabimana Aimable, umusore ava muri ekipe y'igihugu yari yarumvikanye na Rayon Sports ko ku mukino wa derby, nyuma yuko bakinye umukino wa derby miliyoni 13 zose agomba kuba yazabwa. Uyu musore agivuye muri ekipe y'igihugu bari bamaze gukina na ekipe ya Sudani, ageze kuri konti asangaho miliyoni saga 8. Ahamagara ababwira ati se bimeze bite ko mbona mwamaye igice kandi twaravuganye ko yose mugomba kuyama. Abwira ati niyo bashije kuboneka ariko ayandi nayo urahabwa vuba. Umusore murabizi ko afana Rayon ko mu myitozo hashize iminsi 3, kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu nta myitozo yakoze. Abafana Rayon murabizi ko nta mafoto mu myitozo nta wari urimo pe, nta wari urimo. Semana ababwira ngo rero kambabwiza ukuri, njyewe nta mafaranga ngenda ndakeneye cyane, twari twarasinanye konta, twari twabyemeje ko ayo mafaranga ngomba kuyabona. Rero reka mbabwiza ukuri, njyewe reka mbabwiza ukuri pe, amafaranga njyewe nimba amafaranga njyewe nyine amafaranga yanjye, cyangwa se tugagira gute tugasesa amasezerano, nkagira gute nkaba nasohoka muri ekipe yanyu, kuko nyine Nsabimana Aimable avuga ngo bamwe ababwiye ngo bamaye miliyoni 8. Avuga ati n'izina ry'Imana ayandi nayo nazabona. Avuga ati niba tayamira rimwe ubu ayandi ni Imana yonyine, na ayandi nazabona pe. Rayon Sports nyine yo nyine ibibara nyine tu Rayon Sports ntabwo ifite amafaranga menshi. Rayon Sports ibibara ahantu hatandukanye izakura amafaranga. Kuri stade Rayon Sports bavuga bati wenda kuri stade tuzabona amafaranga ya naya twishyura abakinnyi bana. Abafana Rayon Sports babizi ko nyine Rayon Sports nyine ntabwo ifite amikoro abahagije cyane, kandi Rayon Sports isigaye ihemba amafaranga menshi, miliyoni ya 43 ngira ngo ku kwezi. Rayon Sports isigaye ihemba amafaranga menshi, kandi urumva Rayon Sports yari yahembye amezi 2 yabanje. Rayon Sports urumva ku kwezi kwa 12 hari turangije, ubu niba araguhemba. Ubwo urumva ko Rayon Sports nyine ibibara nyine ibintu byayo mu mibare, nyine ibibara mu minsi, ibara mu mezi, ivuga ati igihe kiniki tuzakira imikino iyi ni nuko baba bararetse. Imana Aimable yaravuga ati sha nayo nazabona tu. Nsabimana Aimable yabikomeje byakomeye. Ubwo tuzature uko bizaba bigenda, nzakomeza kugenda babyetinga. Reka mbabwire ngo ekipe ya Sports umukinnyi nababwiye ni umusore Hussein Serafi wa ekipe ufite ibitego 8 unganya na Faringanye. Bashaka kumuzana agafatanya na Faringanye Lion Sport kabisa kugira ngo baze bafatanye. Urumva Hussein Serafi wa ekipe y'Amagaju n'umukinnyi umaze kwitwara neza, uretse ko wenda ataramara igihe kinini mu Rwanda. Wenda sinzi, gusa nyine mbashaka kureba umukinnyi wenda nka sezimwe umwaka nkamenya ngo bimeze bite, wenda sinzi, ariko ameze neza tu. Umukinnyi utsinda ibitego 8 burya ntago ari arabiguyeho, sinzi wenda sinzi ari abakinnyi baraflopinga, ariko ibitego 8 mu mikino 10 n'ingahe 3 hari, ngira ngo ubwo urumva ko nyine ntago yabiguyeho nyine tu. N'umukinnyi nyine umukinnyi aje afashe ibitego 8 byagaza kubiteranya ku bya Faringanye. Ngira ngo Rayon Sports yabonye icyo bita competition. Ibitego 8 afite na Faringanye ibyo afite nyine bose afite imibare myiza. Abaje ubwo bose bakagira gute, bakaba bakinira ekipe ya Rayon Sports bakarango bimeze bite. Urumva ko byaba ari ibintu biryoshye, ari ibintu bimeze neza cyane. Ubwo turategereje, nzagenda babwira. Ubwo Rayon Sports ikipe y'Amagaju nayo irashakaho miliyoni 25. Amasezerano y'imyaka 2 nimba mbyibuka neza, bashakamo miliyoni 5 ukigabanira, ndetse no mukinyi Rayon Sports mu mafaranga yateguye. Ariko ubwo kinabwo Rayon Sports ikomeje gushaka umuga, ariko mu Rwanda niba aramubona pe, niba aramubona Rayon Sports ikunda kuzana umusore Nsabimana Yves wa Kinsel ufite ibitego 6 nawe Rwanda, ariko ntago bahise bajya Hussein Serafi. Uyu mukinnyi wo mu nimba umukongo ntago mbyukane, ariko icyo nababwira nuko rero isoko rirafungurwa 5. Rayon Sports bashaka murajya muri abakinnyi batandukanye binjira muri ekipe. Reka mbasezere babwira ngo Vista mugire ibihe byiza cyane, mugire intangiriro zo nziza cyane. Nongeye kubashimira abantu mwese bayibu, ndabizi ko abakanza bayibu abandi niba bayishimye, ariko mwese ndabemera cyane. Washimye wabo ariko menya ngo bizagenda neza cyane. Niko mceho ciao mugire cyane.